kubasuza mu mwese nanone mudukurikirana kuri ya channel yacu ni Music House. Turi hano kugira ngo tujye twigana ibintu byinshi bitandukanye, harimo kita, harimo na piano na iraje vuba, n'ama software atandukanye ndetse n'ibindi bintu byinshi nkuko nabibabwiye muri introduction, byose tuzaya tubyigira hamwe. Rero ntatinze ngiye kubigisha indirimbo bita Tajabone, uburyo bayicuranga. Nabonye barayinsabye kenshi, ni byiza rero ko nsubiza ibyifuzo byanyu. Tugiye kwigira hamwe uburyo bayicuranga, ubwo ni kusike turi bukoreshe. Ifite uburyo butandukanye bwose turaza kubureba, turebe finger style, niturangiza tunarebe n'agasoro gatoya kayo uburyo bagacuranga. Mu bikurikire cyane rero ni ibintu biri simu. Ya tudatinze rero uburyo bayicuranga indirimbo, katubanze tubyumveho gatoya. Curangeho utuntu nkatungahe, ni muri do. Uramutse ufite kapo byaba byiza uyishyizeho kugira ngo sound ibe nziza kurushaho, ukaba wayicuranga gutya. Ariko si ngombwa, kadukureho kapo kugira ngo buri wese bimworohere, yaba ufite kapo n'utayifite abe yabasha kuyiga. Ni do. Turaza gukoresha inota rya do, tuze gukoresha inota rya re, dukoresha inota rya so, dukoresha inota rya ra mineur. Tuzi ko ino ra mineur cyangwa ambo iyi kabiri yacu tuzi ko yari do, the same way nkuko wayifata gutya, iyi ni kabiri ariyo re mineur nkuko wayifata gutya. Niyo mpamvu rero tugiye gutangira intro yayo itangira muri kabiri, iyi ni kabiri ari nayo kimwe nk'iyi. Nitangira intro yayo tuyikore. Ufata re bisanzwe uko bayifata, ariko hano hari open. Bayicurangamo, reka rero tubyige kuyicuranga nkuko nababwiye. Ni re yacu nkuko wayifata nka gutya, ariko uyifatira ahangaha bitewe n'icyo ushakamo. Ikindi ni uko iyo uyifashe kano gatoki gafata umurya wa gatanu muri kaze ya gatanu, aka kagafata umurya wa kabiri muri kaze ya gatandatu, kano kagafata umurya wa kane muri kaze ya karindwi, kano kagafata umurya wa gatatu muri kaze ya karindwi, ukarekera hano hari open. Kuko iyi ngino mu busanzwe utayifashe gutya aba ari gatatu, wayifata gutya ikaba kane. Iyi ni do, iyi ni re, iyi ni gatatu, ino aba ari gatatu kuko mi yacu tuzi ko ari gatatu gatatu gatatu. Niyo mpamvu rero iyo ufashe gutya uyino murya wo hasi ntihagire ikiwufata, usona neza kuko ufitemo ya gatatu yacu. N'ubundi dusanga muri progression ya ntuze ya do, so ntacyo byangiza cyane, sibyo? Rero uburyo ubikora, ufata kwa kundi mbiberetse bisanzwe, umurya wa gatanu muri kazi ya gatanu, umurya wa kabiri muri kazi ya gatandatu, umurya wa kane muri kazi ya karindwi, ndetse n'ano umurya wa gatatu muri kazi ya karindwi, akaba ari byo ukora. Ariko umurya wo hasi wo ntaki ufashe. Uburyo ubigenza rero ni gute? Finger style. Uburyo ndi kubigenza, ndi gukubita umurya wa gatanu yatakubita n'umurya wa kane icyarimwe, nabibonye umurya wa gatanu n'umurya wa kane. Rero nangisa ngakubita hano umurya wa kane n'umurya umurya wa gatatu n'umurya wa kabiri, ubwo nkubitaho inshuro ebyiri, umurya wa gatanu, umurya wa kane, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri. Nibyo biyi, sibyo? Ibyo ndimo ndakora. Noneho mu nyuma nkaza gushyira akandi kantu k'umurya wa mbere, ubwo ni gutya. Umurya wa gatanu, umurya wa kane, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, ngakubita umurya wa gatatu mpita nkubita umurya wa mbere,
soreza kwa kabiri muri kubibona ni bya bindi bisanzwe murya gatatu murya mbere no murya kabiri ibyo nimo ndakora nkabivanga bisanzwe tubikore gake gake noneho biroroshye cyane no kubyitoza ubimenya kurushaho ukora ukabimenya neza nabiberetse mu rya gatanu mu rya kane mu rya wa gatanu mu rya kane nabanje mu rya gatanu mu rya kane inshuro imwe njya ku mu rya wa kane wa gatatu mu rya kabiri inshuro ebyiri ari byo byibi ndangije soreza ku mu rya gatatu no mu rya wa mbere ndetse no mu rya wa kabiri so nibyo bintu birimo rakora ako niko kantu ka mbere mberetse no ikindi uhita wimuka nyimbo arufashe yare yacu gutya ari re mineur ubiture kurakano kakarekura kuri no muryo wa kane kuko ariho kari gafashe akangaka kari gafashe ku muryo wa gatanu muri kaze ya gatanu ukakarekura kugafatisha ku muryo wa kane muri kaze ya gatanu kano karekuye sibyo ubwo ni kwa kundi ahambere muziko nakoraga gutya nakoraga ukungu ku muryo wa gatanu murya kane hano mpita nkubita umuryo wa kane umuryo wa gatatu umuryo wa kabiri umuryo wa gatatu umuryo wa kabiri umuryo wa gatatu umuryo wa mbere nasoreza ku muryo wa kabiri sibyo wa kane wa gatatu wa kabiri wa gatatu wa kabiri wa gatatu wa mbere wa kabiri aba ndagasoje nibyo byiye ya nibyo ngibyo ukora intro yayo noneho yurangije intro za kuri do yo uburyo bayikora ino do yacu uyituza kuri do hano finger style uburi murakora abari finger style kubita umuryo wa gatanu n'umuryo wa kane wafashe wenda rekadufatera yacu mineur kuko byose nibyo bigenda byisubiramo ku manota yose tugiye gukoresha hanga igizwe n'ama touch atanu na atanu kuko iyi ni ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane ya gatanu ukongera ugasubira kuri ya ndi ya kane uhita ugaruka ya gatatu ugaruka ku ya mbere ariyo ya gatanu ugasubiza ku ya kabiri n'ama touch cyane kuko ni strings cyangwa se n'amanota ane ahita kubitirwamo icyarimwe aribyo ndimo ndakora gutya umuryo wa gatanu umuryo wa kane mpita manuka ntuze yose strings zose nk'uko nakubita gutya sibyo ariko mbikoresha finger style ngahita nsoza ngaruka hejuru nkubita umuryo wa gatatu umuryo wa kane okay umuryo wa gatatu nkoresheje umuryo wa gatanu nkoresheje kino gikumwe ndetse n'umuryo wa kane nkoresheje kino gikumwe ngakubita umuryo wa gatatu nkoresheje kano gatoki n'umuryo wa kabiri nkoresheje kano gatoki ndetse n'umuryo wa hasi nkoresheje kano gatoki nibyo manuka ngahita nongera nkazamukaho ku muryo wa kabiri nkubita wa gatatu nkubita wa mbere nsoreza ku wa kabiri ubwo ni gutya gatanu umuryo wa kane umuryo wa gatatu umuryo wa kabiri umuryo wa mbere umuryo wa kabiri umuryo wa gatatu umuryo wa mbere umuryo wa kabiri nkaba ndayisoje narangiza nkaza ta yonje hano kuri re yacu ariyo kabiri
uyu murya wa kane ukubitaho kabiri kugira ngo nuzuze za 5 touches cyangwa se 5 different strings ariko hano iyi ngi bayi doublings byabindi bisanzwe ahambere nakubita ku murya wa gatanu n'umurya wa kane ariko hano nkubita ku wa gatanu ku wa kane kuko naga kubisa wa gatanu nkongera ngakubita wa kane ubwo wa kane ukubita kabiri kugira ngo ntuze yacuzure progression kandi naberetse wa gatatu wa kabiri wa mbere wa kabiri wa gatatu wa mbere wa kabiri none ngeze kuri so yonje kuri solo yacu yoho nkubita ntuzenye ari nakubita gishano mwabibonye aho byasaga ko ndaboringa uyu murya wa gatanu wa kane kugira ngo byuzuze eshanu ariko yonje kuri so nkoreshenye ariyo yiyi cyangwa se nkaba nakubitira hejuru uko mbishaka ushobora guhita nimura tunotoki dutatu tukaza ku miryaho hejuru ariyo murya wa gatanu n'umurya wa kane ndetse n'umurya wa gatatu ngunga kubita umurya wa gatandatu wa gatanu wa kane wa gatatu wa kane wa gatanu wa gatatu soreza kwa kane nabyo birashoboka ariko icyiza byoroshye no kwarekera fingerstyle bisanzwe tuno dutatu tugakubita imirya yo hasi yo kubise tan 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 umurya wa gatandatu umurya wa gatatu umurya wa kabiri gatatu umurya wa mbere umurya kabiri aba ndagasoje none ngahita ngaruka hano mitanza ton ton umurya gatanu umurya gatatu umurya gatanu umurya kabiri umurya gatatu umurya kabiri umurya wa mbere ubwo umurya gatanu umurya kane umurya gatatu umurya kabiri umurya wa mbere kugira ngo mpite nkubita hano ukubibona ni hamlinze sibyo mubise agushya muri do bisanzwe mubita 7 ariko kuri yantu zi ya string ya gatanu ubwo ni umurya wa ka wa gatanu muri kazi ya kabiri mita hamlinga kuri ngana muri kazi ya gatatu utakubita kuri rebi kuri ra minea ariyo gatandatu roroshye cyane cyangwa se bitewe n'ibyo uri gushaka kumva pam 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 kubibona so biri very simple nibyo ugenda ukora ukabisubiramo none tugakore kano kantu kose ubwo ni no ikindi kintu ngiye kuberekana naga solo kaba karimo solo yayo birimo ushobora kwicuranga urimo uracuranga amanota bisanzwe cyangwa se ukaba wanayicuranga ukwayo ushobora kwicuranga ukwayo ngakora fingerstyle ku ruhande nkaza gushyiramo solo ku ruhande ariko ni muri ubu buryo solo yayo ubwo nawe mukwibona sibyo ushobora kwicuranga bisanzwe ukoresheje amanota ndi gucuranga arpeggio cyangwa se nkaba nayicuranga ukwayo nyicuranze ukwayo ni kane gatatu kane mpita ngaruka kabiri mpita nkubita gatandatu gatanu kane gatanu mpita ndekura gatatu mpita nza kuri kabiri kuri kabiri kuri gatatu kabiri gatatu tasoreza muri rimwe kuko turi gucuranga muri do ubwo nibyo bi nibyo byo gufata umurya wa mpera kuri kane ariyo umurya wa mbere muri kaze ya mbere ngo ngakubita umurya wa mbere muri kaze ya mbere ntawurekura nkongera nkawufata mpita nkubita umurya wa kabiri muri kaze ya gatatu mpita nkubita umurya wa mbere
kaze hano ya gatatu inshuro ebyiri no muri kaze ya mbere inshuro imwe ngaruka muri kaze ya gatatu inshuro imwe mita nkubitumurya wa mbere nta ufashe agwa ari igize gatatu angiza ngata nkora inshuro ebyiri nanone mita nkubita kabiri ari wo murya wa kabiri muri kaze ya gatatu mita nkubita wa murya mbere muri kaze ya mbere nita ngaruka muki ku murya wa kabiri muri kaze ya mbere ari yo rimwe none ngahita nza sensoreza soreje muri kaze ya ga ya kabiri kumurya wa kabiri si okumurya wa gatatu ariyo ga gatandatu gatandatu agatandatu karindwi utugatandatu so nibyo ngibyo buri murakora ariko nshobora no kubikorera muri arpeggio bisanzwe nakonde ibintu biri simple nuko byitoza nuko bereza umwanya ukabyiga nta kindi bisaba ugeraho kabimenya cyane birenze umukore subscribe umukore share ndetse n'izindi ndirimbo mwa mwifuza ko tubigisha nta cyo mujye mubyandika muri comments kandi hano kujya udifatikanye kwiga guitar ndetse n'izindi instruments zitandukanye nabwiye ko na pianije ndetse mwabonye ko tunigisha na Photoshop n'andi ma software nayo muzajya muyabona arimo za Adobe Premiere ndetse na FL Studio n'izindi zitandukanye ku bihe bihibindi tuzatubahereza ibindi bintu bishya birenzeho kugira ngo turusheho kungurana ubumenyi buri wese yisangemo so nawe ubutaha ukomeze kugira ibihe byiza murakoze.